Noneho mwa banyarwanda mwe ibi ndaza kubihera he, ndaza kubivuga gute mu by'ukuri mu Rwanda hongeye kuba haba igitangaza n'igitangaza mu by'ukuri kibashe kuba cyanahitana n'ubuzima bw'inka. Ndagira ngo murabona nyine inzoka nini cyane ibashe kuba yagaragara i Nyanza, ariko mu by'ukuri ni ibintu byakomeje kugenda binatera abanyarwanda muri rusange ubwoba. Abyumva ko mukundwa ni bwo bwa mbere tugiye gukora kuri YouTube channel yacu, tugusaba kwiyandikisha ku muryango wa NG Empire ukande subscribe, wibuke gukanda kuri iyo nzogera notification kugira ngo ujye ukomeza kugenda ugerwaho n'inkuru zacu gatanu ku kandi. Ni inkuru idukizeho aka kanya mu by'ukuri, ni inkuru ikomeje kugenda itrendinga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ni inkuru yakomeje kugenda igarukaho n'abatari bake muri social media bakomeza kugenda bibaza icyatumye mu by'ukuri inzoka nk'iyi ngiyi ibasha kuba yagaragara, ndetse kandi nyuma yo kugaragara ikabasha kuba yamira n'inka. Uyu munsi mu by'ukuri tuvugana inka ikaba yariwe n'inzoka. Abanyarwandakazi, barundikazi, navuga ko ibi ngibi mu by'ukuri ari ishyano rikomeye cyane, kubera ko ni ibintu mu by'ukuri wumva ko nyine bidasobanutse kubona inzoka ingana gutya igaragara mu gishanga cya Nyanza, ikaza ko mu by'ukuri yasanga n'inka nyine yari kuragirwa ikaza kuba yanayirya. Nyir'inka mu by'ukuri tugiye kuba twareba amagambo yakomeje kugenda anavuga, ndetse kandi aho kandi abanyarwanda bakomeje kugenda bavuga ko mu by'ukuri iyi nzoka yabashe kuba yava mu rutoki rutuye hafi hano ku gishanga nyine, bikaba byaratumye mu by'ukuri benshi batitira, ndetse kandi bakanagira ubwoba. Abagera kuri batanu nabo bahise bagwa igihumure, dore ko kandi byakomeje kugera bivuga ko amakuru abandi bashobora kuba bariwe n'inzoka. Ariko mu by'ukuri by'umwihariko tugiye kuba twagaruka ku makuru akomeje kugenda avuga ko mu Rwanda habaye igitangaza, hagaragara inzoka nini cyane. Inzoka nyuma yo kugaragara mu by'ukuri bigaragara ko nyine yahise inamira inka. Inzoka imira inka, ndagira ngo nyine murumva ko ari ikiyoka kinini cyane. Abanyarwandakazi, barundikazi, iki ni igitangaza gikomeye cyane, ni byakomeje kugenda bivugwa n'abatari bake. Mu nyemerera by'umwihariko cy'umukundwa tubashe kuba twarebera hamwe icyatumye mu by'ukuri inzoka igaragara, cyangwa se iyo abantu bakomeje kugenda bavuga gute kuri inzoka. Ni bike abantu mu by'ukuri bakomeje kugenda banibaza, dore ko kandi benshi bakomeje kugenda banagira ubwoba bukomeye cyane iyi nzoka ikimara kuba yanagaragara. Mu by'ukuri benshi bakomeje kugenda batitira, bamwe bakwira imishwaro barirukanka. Ariko ku munsi mu by'ukuri munyemerere tubashe kuba twaganira ibi byose, tubive imuzi, turebe mu by'ukuri icyateye inzoka kuba yanaza ndetse kandi ikanagaragara i Nyanza igafata inka ikayimira, nyuma yo kuva mu rutoki mu by'ukuri ikaza nyine yerekeza ahantu hari yaziritse inka. Ariko abantu bari mu gishanga bakibona mu by'ukuri bamwe muri bo baguye igihumure, abandi kandi tuvugana bakaba baburiwe irengero. Bikaba bivuga ko mu by'ukuri inzoka ishobora kuba yabariye. Gusa kandi abari bari aha bakomeje kugenda banagaruka kuri iyi nkuru, ndetse kandi bakomeje kugenda baganira n'ibinyamakuru bitandukanye, aho kandi inkuru yakomeje kugenda isakazwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ndetse kandi nanjye ndimo nitambukira ku gen.com, ndangije mu by'ukuri mbona inzoka ipima ibiro 700 mu by'ukuri yafashe inka irayimira. Ndagira ngo murabona ko ari ibintu biteye ubwoba, dore ko kandi nyine inka mu by'ukuri yari iziritswe cyangwa se yari kuragirwa muri iki gishanga, bikaza kuba byanagaragazwa ko inzoka yaturutse mu rutoki rwari ruri hafi ikaza kuba yanarya iyi nka. Mu karere ka Nyanza mu by'ukuri bikomeje kugenda bivugamo biteye ubwoba n'agahinda. Abanyarwandakazi, barundikazi, ibi nanjye byandenze, byakomeje kugenda binanira ubwoba, nkomeza kugenda nibaza mu by'ukuri igitangaza gikomeye gutya kibasha kuba cyanaba sigaragariye mu karere ka Nyanza mu by'ukuri, dore ko kandi inkuru yakomeje kugenda ivugwa n'abatari bake. Mu nyemere mu by'ukuri tubashe kuba twakubita tubanguranye, turebe mu by'ukuri ese abari baraha ubuhamya bakomeje kugenda banatanga, ndetse kandi nyiri iyi nka we yakomeje kugenda anavuga gute, dore ko kandi nyine inzoka yakomeje kugenda igaragaza impinduka zikomeye cyane, dore ko ibinyamakuru bitandukanye byakomeje kugenda mu by'ukuri biganira n'abari baraha muri iki gishanga. Gusa bakomeje kugenda bavuga ko bari barimo barahinga, barangije babona inzoka iturutse mu rutoki. Ni inzoka mu by'ukuri yaje iyoberanya, iza isanga ahantu inka yari iziritse, ifata inka ihita iyikubita hasi. Ikimara kuba yayikubita hasi irayitsikamira, ikimara kuyitsikamira mu by'ukuri nibwo iyi nka yakomeje kugenda inabira. Gusa mu kwabira mu by'ukuri hashize iminota 3 gusa inka yaje kuba yanatamirwa, cyangwa se mu by'ukuri yaribwa. Bikaba byakomeje kugenda bibabaza nyir'inka, dore ko kandi nyir'inka akomeza kugenda anagaragaza akababaro gakomeye cyane, avuga ko mu by'ukuri iyi nzoka iyoza kuba yishoboye yari kuba yanayishe. Dore ko kandi bamwe muri aba ngaba bagerageje gufata imbugita, ndetse kandi banafata namwe mu bikomeye kugira ngo babashe kuba bakica iyi nzoka, ariko bibasha kuba byanabananira. Ku munsi mu by'ukuri inzoka ikaba itigeze yicwa, ariko ubu tuvugana ikaba bivugwa ko mu by'ukuri ishobora kuba yariye abantu bagera kuri 5, ndetse kandi ikaba yamize n'inka. Abanyarwandakazi, barundikazi, ni inkuru ikomeza kugenda inatrendinga. Ndagira ngo ibintu bikomeza kugenda bigaragaza ko iyi si turimo ni iminsi ya nyuma, cyangwa se ni iminsi y'imperuka dushyitsemo, kugira ngo mu by'ukuri hagaragare inzoka ingana gutya. Ni ibintu umva ko nyine biteye agahinda. Ibi bintu nanjye byandenze, nakomeje kugenda bibona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ndetse kandi nkomeza kugenda nibaza icyatumye inzoka igaragarira mu karere ka Nyanza. Mu by'ukuri bikaba byakomeje kugenda binatera bamwe mu baturage bari batuye ahangaha, ndetse n'abakora muri iki gishanga
abaturage kandi bakomeje kugenda bavuga ko mu by'ukuri batazongera no kugaruka ngaha. Muri inkuru zikomeje kugenda zinatangazwa ku mbuga nkoranyambaga, mu by'ukuri hagaragazwa ibisimba bikakaye cyane cyangwa se mu by'ukuri inyamaswa zinini, ariko mu by'ukuri biravugwa cyangwa se bikakomeza kugenda binibazwa n'abantu batari bake, bivugwa ese izi nzoka zikomeza kugenda zinagaragara. Ndagira ngo abatuye hano i Nyanza mu by'ukuri mwakomeje kugenda munumva inkuru zitandukanye, byavuga ko mu by'ukuri muri Nyungwe hagaragaye inzoka nini cyane. Nyuma yo kugaragara kw'inzoka, bikaba byaragaragajwe ko mu by'ukuri ari inzoka zikomeza kugenda zinacika parike za Nyungwe, zikaba zanasanga abaturage. Ese benshi bakomeje kugenda bibaza iyi nzoka kugira ngo ive muri Nyungwe inagere hano i Nyanza byatewe n'iki cyangwa se byagenze gute, cyangwa ni ya makuru akomeje kugenda anavuga ko mu by'ukuri ibigaburirwa inyamaswa mu by'ukuri byaba byabuze, cyangwa ni amakuru akomeje kugenda anavugwa n'abantu, dore ko nyine benshi bakomeje kugenda banagaruka ku kibazo kivuga ko mu by'ukuri Nyungwe ishobora kuba yabuze ibyo yagaburira izi nyamaswa, bikanatuma mu by'ukuri zibasha kuba zanacengera mu baturage, zikaba zanabahombya. Dore ko kandi byavuzwe ko nyine iyi nzoka ikimara kugaragara, ikintu cya mbere yakoze yahise ifata inka irayimira. Inka y'umuturage mu by'ukuri akomeje kugenda yitotomba yigaragambye mu by'ukuri asaba leta ko yafata izi nyamaswa zayo ikaba yazihereza mu by'ukuri ibyo zigombwa, kugira ngo zireke kugomeza kugenda zibangamira umutekano w'abaturarwanda. Dore kandi binavuga ko mu by'ukuri mu Rwanda hari amahoro, ariko hakomeza kugenda hagaragara ibikorwa bitari byiza cyane, ibikorwa bikomeza kugera mu by'ukuri binatuma umutekano w'abanyarwanda unahungabanwa, dore ko iyi nzoka yabasha kuba mu by'ukuri yatitiza benshi bakomeje kugenda bagira ubwoba bukomeye cyane, nyuma y'uko nyine havuzwe ko inkuru muri Nyungwe hagaragaye inzoka nini cyane mu by'ukuri ipima ibiro 600, ariko uyu munsi hagaragaye ipima ibiro 700. Banyarwandakazi, barundikazi, ni inkuru zakomeje kugenda zigaruka kuri social media zitandukanye, ndetse kandi ni inkuru zakomeje kugenda zivugwa n'abanyarwanda. Mu by'ukuri bivuga ko leta yafata izi nyamaswa ikaba yazishyira ahabugenewe, kugira ngo mu by'ukuri abaturarwanda bakomeze kugenda banagira umutekano mu byabo ndetse no mu buzima bwabo. Ibi kandi bikanavuga ko nyine igihugu cy'u Rwanda kinagaruka mu bihugu 10 bya mbere ku mugabane wa Afurika bifite umutekano, ndetse kandi abaturage bo mu karere ka Nyanza bakomeza kugenda basaba nyakubahwa Repubulika y'u Rwanda ko mu by'ukuri yagira icyo yakora kuri izi nyamaswa zikomeje kugenda zicika parike ya Nyungwe, zikaza mu baturage, zikaba zanabahungabanya umutekano wabo, ukaba mu by'ukuri kuri uyu munsi unakimangwa. Dore ko byavuzwe ko nyine ku isaha y'isa 3:15 aribwo inzoka yazaga kuba yacika muri parike ya Nyungwe iza yirukanka, ndetse kandi binagaragara mu karere ka Nyanza mu by'ukuri ko abari bari gukora muri iki gishanga cya Nyanza baje kuba babona mu rutoki haturutsemo ikintu cy'ikiyoka kinini cyane. Ikiyoka kikimara kuba cyanaza mu by'ukuri cyaje gitira ku nka, uko bashuraga nyine inka zigiye kuba zanarisha, byatumye mu by'ukuri izi nka nazo zibasha kuba zahaburira ubuzima bwazo. Abaturage bo mu karere ka Nyanza mu by'ukuri bakomeje kugenda basaba leta y'u Rwanda ko yagira icyo yakora kuri ibintu ukomeje kugenda bituma umutekano wabo uhungabanwa. Reka ngushimire ko ukomeje kugenda